Twongeye kubasuhuza, mwongeye kwirirwa neza inshuti bakunzi ba Ishimwe Official. Turabasuje umugoroba mwiza. Tubazaniye amakuru nyine yiriwe acaracaraho n'ubundi nk'uko bisanzwe. Hari ibyo tubazaniye bya Minisitiri Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga nyine w'u Rwanda. Ikuntu yasubije abanyamakuru abasubizanya nta gihunga, nta bwoba na buto, abasubiza ku bibazo bamubazaga nyine. Ikibazo bamubazaga katubanyuriremo bimwe mu byo bamubazaga. Abanyamakuru mu nama ya UN aho yaberaga nyine muri Amerika, bamubajije bati ese Nduhungirehe, babazanye Minisitiri nyine w'Ububanyi n'Amahanga, ni ryari M23 iheruka ni ryari FDLR iheruka kurasa mu Rwanda, iheruka kugaba ibitero mu Rwanda? Yabasubije ati nta n'igihe kinini gishize, kuko ngo imaze kugaba ibitero inshuro nyinshi, nyine ashingiye no kuri cya gihe cya ya nama yabaye mu Rwanda ikomeye, ko babanje gutera nyine mu Rwanda, mu Kinigi barashemo ibisasu, n'Igisenyi hari amazu barashe, arahirima n'ibitaro byose yabivuze. Nyuma yo kuvuga ibyo byose rero, abanyamakuru nyuma y'inama bateranye amagambo, yabashyize mu rujijo rwinshi. Nabo bateranye amagambo babazanya abanyamakuru bakorera ibitangazamakuru bikomeye hanze nka RFI, by'ibinyamakuru by'Iburayi bya France 24. Bateranye amagambo ku buryo bukomeye bashingiye ku ijambo Minisitiri Nduhungirehe yavuze. Ubwo tugiye kubibakusanyiriza mu kanya nimugoroba, turabaha indi nkuru ibisesengura, harimo n'amajwi ya Minisitiri. Turaje twongere tubagirereyo nk'uko bisanzwe, mukomeze mukurikirane iki kiganiro. Tubabwire n'izindi nkuru zaranze nyine uko umunsi wagenze bya M23, ukuntu iwarikare byakomeye, bongeye kurwana uyu munsi. Kugira ngo tujyane ku biri kubera muri Congo, imahanga yandi ya kure, ndetse n'ibiri kubera mu Rwanda. Haravugwa ko intara ya Copo, iyi ntara ni intara nini, iyo ntara niyo ifite umurwa mukuru witwa Kisangani. Rero aha Kisangani niho imirwano yabereye, yahuzaga M23 abayobozi M23 n'abayobozi ba FARDC, n'igisirikare cya FARDC na Wazalendo. Aha niho habereye isibaniro. Ni nyuma y'ibyaraye bibaye, aho abakomando binjiye bagiye kuneka ingabo z'Ababiligi ndetse n'iza FARDC. Nyuma bakaba bavumbura ndetse hakanabera imirwano ikomeye cyane. Ahangaha ni naho haturutse nyine leta ya Congo, umusirikare mu generali wayo witwa Jules Banza. Uyu ni umuyobozi w'ingabo za Congo FARDC. We yatangaje ko agiye kohereza, Congo nyine igiye kohereza izindi ngabo aha nyinshi cyane. Aha ni nyuma y'uko M23 yabakubitiye iwarikare. Ejo twababwiye ko iwarikare hari ibirwano myinshi, rero n'ubu ngubu yarayibaye nyine ikaze. Hanyuma abasirikare ba FARDC
n'Ababiligi bakanyanyagira bakwira ibishwaro, ndetse banavuze ko aha ni M23 nyine yatangaje ko muri uwo mutwe muri iyo mirwano hanapfiriyemo abasirikare 4 b'Ububiligi ngo bapfuye, babarashe, M23 yabarashe, bishwe na M23. Bivugwa ko umutwe wa AFC M23 wafashe ibitwaro bikomeye cyane. Mbese aha ngibi byabereye nyine mu ifatwa rya Goma, n'ubundi bafashe intwaro nyinshi, abasirikare bazitaye ba FARDC ndetse na FDLR, dore ko yafatanyaga na FARDC ndetse n'umutwe wa Wazalendo. Ubwo n'ahangaha rero imbunda nyine nini n'intwaro zikomeye M23 nazo yongeye kuzifata. Aho yo none yazifashe ikubise Ababiligi. Naho ya ndege ya M23 yarashwe, iyi yatumye M23 yongera uburakari ndetse n'umutima wo gukomeza gukotana, ndetse mu mujinya mwinshi wivanze n'amayeri yo gutsinda leta ya Kongo. Ahangaha niko M23 nyine yatangaje ibingibi, ivuga ngo kuba bayirasiye indege. Nyine hari indege twababwiye ejo, indege yafashwe bayirashe bakoresheje drone z'Ababiligi, nyine zo zarashe iyo ndege. Iyo ndege yari imaze kurandinga idepoje abasirikare, hanyuma nyine igiye guhaguruka nibwo bahise bayirasa bayikoresheje drone. Tugaruke hano noneho, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame uyu munsi yaganiriye na mugenzi we wa Senegal witwa Bassirou Diomaye Faye ku bijyanye no kwimakaza amahoro no gushakira umutekano akarere, nyine kano karere duherereyemo, binyuze mu biganiro biherutse kwemezwa na SADC hamwe na EAC ku bufatanye hagati y'u Rwanda na Senegal. Ubwo nyine Senegal, umuyobozi, murabizi ko umuyobozi Paul Kagame aheruka muri Senegal mu mwaka ushize. Ubwo hano yari yagiye kugira ngo akomeze umubano we na Senegal. Ubwo nyine niho yahuriye na perezida w'igihugu cya Senegal witwa Faye Diomaye Bassirou, ni perezida w'igihugu cya Senegal. Ubwo nyine baganiriye bakomeza ngo bino myanzuro yavuye mu muhuro wa SADC na EAC, nyine ngo bakomeze bagarura amahoro, babungabunge umutekano muke uri kubera muri Kongo. Tugarutse mu Rwanda rero, tugarutse ku Rwanda mu mubano mubi n'Ububiligi, u Rwanda uyu munsi rwongeye gufata indi myanzuro, rwafatiye Ububiligi indi myanzuro, rwasohoye ibindi bihano byafatiwe Ububiligi. Urwego rukuru rw'imiyoborere ya leta y'u Rwanda nyine RGB rwabujije imiryango itari iya leta, mwumve neza, ni imiryango itari iya leta, gukorana n'ubwami bw'Ababiligi, yaba iy'imbere mu gihugu cyangwa indi miryango mpuzamahanga. Iyo miryango mpuzamahanga nyine ikorerwa muri NGOs, imiryango ishingiye ku myemerere. Aha
barimo nyine haba iyo miryango ishingiye ku myemerere, haba harimo amadini, amatorero na za kiliziya, mbese nyine kuko wavuga ngo kiliziya katolike, amadini nka isilamu, ibintu nk'ibyo n'andi atandukanye, hamwe n'imiryango igamije inyungu rusange ndetse n'indi mishinga yanditse ku mazina y'Ububiligi ikorera ku butaka bw'u Rwanda. Ibyo byose birabujijwe ndetse ntibyemewe. Ubwo nyine aha ni ibya bihano n'ubundi hashize iminsi 10 u Rwanda ruhanye rusohoye itangazo rihana Ababiligi nyine bano abanyapolitike babo bakorera mu bihugu nyine muri za ambasade, muri ambasade y'Ububiligi abakozi bayikoramo, u Rwanda rwarabahanye nyine. Hari hashize iminsi 10 iryo tangazo u Rwanda rurisohoye, ndetse n'Ububiligi bwahise rusubiza u Rwanda ko nabwo bwahagaritse imikoranire yabwo n'u Rwanda ku bakozi baba mu Bubiligi. Ubwo rero na hano n'ibi byiyongeyeho byo guhagarika urwego imikoranire yabo muri izi nzego za NGOs. RGB nyine iri tangazo yarisohoye uyu munsi. Ayo makuru niyo yiriweho, tubasaba gukomeza gukanda like, share, subscribe ndetse na comment zirakenewe, cyane cyane subscribe. Ubwo turagaruka nakagaruka ibi biganiro byacu.